ugiye kusoma ya nkuru y'imbunda reka mpaguruke ubahe hey hari inkuru uba none ntahaguruka ego ko mbabari reka inkuru baza nyubahe kuko nashaka kuyinyinyira neza nkayumva umbabari usome ijambo kurinde umva ribu yafunze depite mireka ngusabe ikintu kimwe umva se ngusabe ikintu kimwe wimfatanya n'inkuru iyi nkuru hano hari ndiba dufite ivuga ngo wifatanya n'akazi reba hano wifatanya n'iyi nkuru urabona ntayihagurukiye wayihagurukiye yego ko haguruka zamuka simbuka manuka zunguruka manuka nakaririmba ka misi ribu yafunze edepite barikana azira gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwafunze barikana Eugene wari umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda aho uyu mugabo akurikiranyweho gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko ubwo yabazwaga kuri uku gutunga imbunda cyangwa se gutunga intwaro uyu mugabo wari wamaze kwegura ku mwanya wungirije w'intebe mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite yahise avuga ko yazitunze akibana n'abasirikare ariko akibagirwa kuzisubiza ngo yibagiye gusubiza imbunda kugeza ubu depite barikana afungiye kuri station ya Ribu ya Remera mu gihe iperereza rikomeje ngo hagaragazwe uburyo yazibonyemo n'impamvu yarazitunze atabyemerewe n'amategeko noneho nagari mwe jiha Ribu yatangaje ko yibutsa abaturarwanda ko gutunga intwaro bifite amategeko abigenga ko kandi unyuranyije nayo uwo ari we wese aba akoze icyaha ndetse ko akurikiranwa nk'uko amategeko ahana mu Rwanda abiteganya Depite Barikana yabaye umudepite kuva mu mwaka wa 2013 mbere yaho akaba yari umuyobozi mu biro bya minisitiri w'intebe hagati ya 2010 na 2013 kuva muri 2013 kugera muri 2013 uyu mugabo yari umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu mu gihe yari prefe wa prefectura ya Kibungo aha hagati y'igihumbi kimwe 1999 kugera muri 2000 kanigire mu byaha ni byinshi kanjye mu byaha ibyaha ne uko biteganywa ibyaha nibihano umuntu wese utunze imbunda yo kwitabara akayirashisha agomba guhita abimenyesha mu nyandiko ibiro bya polisi y'u Rwanda bimwegereye kopi yayo ikagenerwa ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda utunze imbunda iyo guhiga cyangwa ya siporo atanga raporo y'imikoreshereze yayo kuko ku buyobozi buvugwa mu gika cya mbere ubwo ni polisi iyi ngingo mu gihe cy'amezi atandatu umuntu wese wandarika cyangwa uta intwaro aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi atatu ariko kitarenze ku mezi atandatu nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano umuntu wese utiza ukodesha ugwatiriza cyangwa utanga intwaro aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri nihazabe amafaranga y'u Rwanda miliyoni imwe ariko bitarenze miliyoni ebyiri umuntu wese ukora kimwe muri ibyo bikurikira
gukora cyangwa gutanga ahanishwa kimwe muri muri ayo mategeko. Iyo abihamijwe n'urukiko rero sasa. Rete umuntu wese ukora kimwe muri ibyo bya mu bikorwa bikurikira gukora cyangwa gutunga intwaro zitemewe, kwinjiza cyangwa kubika intwaro zitemewe, gucuruza cyangwa kukwirakwiza intwaro zitemewe, gukoresha intwaro zitemewe, aba akoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 7 million ariko bitarenze 10 million. Iyo ibikorwa bivugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo bikozwe n'umuntu wari ufite uburenganzira abwo gukora cyangwa gutunga intwaro ahabwa igihano cy'inyongera cyo kubwamburwa. Ibihano bivugwa mu gika cya kabiri cy'iyi ngingo ni nabyo bihabwa umuntu wese ufasha cyangwa woherereza undi gukoresha ibikorwa bivugwa haruguru ngayo ngoko. Okay. Uyu wari umudepite nitujya mwisesengura by'iyi nkuru ahantu yakoze yari yegeranye nazo ni nkaho yari aturanye nazo. Yego kuko bamwe mu bakora hariya haraba babazitunze turumvikana. Ntabwo nta gushidikanya ko yari atuye hafi yazo. Umuntu wakoze mu biro bya minisitiri w'intebe, umuntu wakubaye ibintu nk'ibyo. Ariko nkibaza yavuze ko yabanye n'abasirikare ariko atigeze aba umusirikare. Mu gihe utabayeho umusirikare depite, iyi mbunda wayihawe n'uwuhe musirikare? Wayikuye he? Ese yarayigwatirije ese kuyitimwe n'izimbunda baziguhaye nk'umudepite? Ese wazitunze utaraba umudepite? Ese abasirikare mwari mwabanye cyangwa mwaturanye kuko kubana aho barabaye ubwo urumva imyaka yabishize bishoboka yuko hari umusirikare wenda bangusangiye kamanyinya akaza kuyibagirwa akayimubikira cyangwa akazimubikira hari kumwe n'abagabo. Ariko rero iyo bimeze gutyo abagomba kuzidepoza nk'umuntu wabibonye cyangwa agatanga amakuru ashingiye ku bimenyetso cyangwa se barazigwatirije shawise tari ndi ndaguha imwe nguhe ninda tari kugire gutyo. Ariko hari igihe umugabo yizihirwa urabona iyo abantu bari mu kabari bizihiwe umwe yishimiye undi akambwira ati sha kagira inka ati nawe ati ndakugabiye ati cyane undi nawe ati kagira imbunda atati we atereka nayo ati nayo atereka biro nakozemo nayo ariko nari nturanye nazo atari kuri kamugabo ati imbunda atereka nkugabire akira yahura n'undi atakira nawe ntasoni. Ariko nigute wabura wayo umudepite ukura mu biro bya minisitiri w'intebe ukabura akantu kurane nawe ko umuntu yakwiyo ahubwo nashaka kumenya akira umudepite z'imbunda yari azifite none ye neza ubwo yaba yarabanye n'abasirikare mu w'uyu mwaka. Ese uyu mugabo urabona imyaka ye? Uyu mugabo rero ni mukuru ni nka kwa kundi batanga ibitekerezo mu nteko ati utakumva icyanjye nka kwasa no kuyipora da. Noneho reka tujye twibaze kuba warabanye n'abantu kuba ubanye n'umuntu ufite imbunda mugaturana mukagirana imishyikirano bivuze ko nawe uyitunga. Noretse nimba uturanye na Emi ukora ku isibo umunyamakuru nawe uri umunyamakuru cyangwa nimba tubana mu rugo nawe uri umunyamakuru na Gapome ni umunyamakuru ni madamu umunyamakuru ahubwo turanamusuhuje ariko ubu wasanga hari abantu bamwe ubwo rero babanye bagiye babana n'abasirikare bafite imbunda. Uyu mugabo uyu wahoze ari umudepite kuko ahubwo asize imbunda nta hantu yaba yarazikoresheje atera ubwoba yego
Uyu mugabo ariko yakoze no mu bijyanye no gucukura amabuye y'agaciro. Cyane. Ntahantu yaba yarazikoresheje atera ubwoba cyangwa ngo zikoreshe hicwa abantu. Ako buriya ntabwo mwaba muziranye. Ikindi. Uyu mugabo jyewe ndabona iperereza ryagakozwe ryimbitse abantu bo mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha bamubaze ko na uyu ahimbunda yayikuye suruse yayo ni iyihe ese kubera iki gihe kugira ngo imugereho yayikuye he byagenze nanone byagenze gute byatewe n'iki yayihawe nande kwande ese yayimuhereye iyihe mpamvu we nkawe kazi ko nk'umuntu mwisobanura mpamvu ati imbunda kutari wemere kuyihabwa wayihawe nande ashobora kuzavuga ati reka natoragura kuko nari nturanye nabo barasindaga katoragura nkabika ahubwo turamenya ahubwo ndi kwibaza ntagira uwakingira ikibaba nimba hari n'uwayimuhaye amuvuge uyu wahoze ari umudepite icyambere cyo amategeko arayazi cyane azi ko uyu niwe uyatora ariko niwe uyatora niwe ushyiraho amategeko uyarenzeho nkana uyu we yanagahanwe tripu ariko burya ngo ntabwo bajya bapfa gufunga umudepite abafite ubudahangarwa reka turebe uyu yahoze ari umudepite nubwo yahoze ari wari karacyaba ufite kuko niyo mpamvu izina rye depite ririho ariko ribo yamufunga ariko hari igihe wenda ashobora no kugarukira muri parike hari igihe biba ngombwa ngo parike hari igihe biba ngombwa ashaka byihorere ukagenda bagakanda iry'iburyo n'iry'ibumoso ukumva ukuntu bimeze itafari ukajya wicara hari ukavuga ati oya uyu mudepite ahantu yakoze yari yegeranye n'imbunda ariko ntibivuze kuyifata bya minisitiri se akoramo agafite imbunda none se ubu tuvuge ko abantu bose begeranye na minisiteri ubu abantu bakora hafi ya hariya hantu reka kuvuga hariya ubwo bo ntibafite na za gerenade ni ukuvuga ngo ushobora kuba ukorayo ariko utemerewe ni nka kwa kundi bajya bavuga ngo wegere ntukoreho uramenye ngo ibyo ntubyemerewe wegere ntukoreho witonde utanagwaho yari icyago yari ikimizi yari icyorezo umubo ni danje domoro yarafiki na misitiri ati wegere ariko ntukoreho uyu musirikare uyu mudepite yaturanye yabanye n'abasirikare abishuti nabo baranakorana aba basirikare ni bande umusirikare x yakuyeho iyi mbunda ya mbere noneho hakurikiranwe n'uyu musirikare icyatumye atanga iyi mbunda cyangwa ayita kuko ibyo ngibyo byose ari bwiregura avuga ati reka datizi rero nazitoraguraga kubera abasirikare b'inshuti zanjye barasindaga ati surabibuka ati reka nanjye nabaga nanyweye kamanyinya ntabwo nibuka aho ni birashoboka ngo yaba yarazitoye ariko iyo uzitoye nk'umudepite nk'umuyobozi nk'uwakoraga uzi amategeko jihadi nayitora utayatora utabizi utanayasomera utanayasomerwa azatunga zingahe ninyitora nzamenya kujya kuyitanga kandi n'ubizi neza ko bibujijwe atarazitanze aha rero nubwo leta ikomeza ishyiremo imbaraga mu kwibutsa abantu ahubwo muri bamwe ariko izajya ibasha kuba yagiye ibi bintu biracyabahora mu kubibutsa gukomeza kujya bazitanga kuko nashaka kukubwira uretse n'uyu hari n'abandi bazifite nshaka kukubaza ibi bintu biracyabaho nk'ubu tukaba twicayemo hano tukabona abantu wenda barinjiye baraje yego baradusatse barebye ko hari ibintu dufite wenda bitemewe n'amategeko biracyabaho bibaho iyo boherejwe n'urwego rubishinzwe rero leta nubwo iri gushyira imbaraga mu kubwira abantu ngo nibaze bivugwa ko ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yaburiye aba akangisha abandi kubasebya bakoresheje amafoto y'ubwambure urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rurihanangiriza abakangisha abandi kubasebya bifashishije amafoto yabo y'ubwambure rukabibutsa ko ari icyaha gihanwa n'amategeko ni mu butumwa bw'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsieri wahamirije igihe ko uru rwego rumaze iminsi rwakira ibirego byinshi ibijyanye n'abakangisha abandi kubasebya abashyira
hanze amafoto y'ubwambure bwabo mu gihe baba batemeye ibyo bategetse. Dr. Murangira Bitseri yavuze ko icyaha yavuze ko iki cyaha gihanwa n'amategeko ku muntu uwe ari we wese ugikora. Murangira yavuze ko icyaha cyo gukangisha gusebya ari uburyo abantu bari gukoresha muri iyi minsi bashaka kwambura abagenzi babo amafaranga bifashishije amafoto n'amashusho y'urukozasoni baba bahawe nabo n'abamaze igihe bara abakunzi babo cyangwa se amashusho bafashe rwihishwa. Ati urubyiruko usanga ari rwo ruhura cyane n'ibi byaha kuko bizerera mu ikoranabuhanga ntibite ku ngaruka zishobora kuva mu gusangiza abandi aya mashusho. Umuvugizi wa RIB yavuze ko abakoresha iki cyaha abakora iki cyaha cyangwa se abakorerwa iki cyaha cyo gukangishwa gukwirakwiza amafoto y'ubwambure biganjemo ni ab'igitsina gore kuko ikigero cyabo kiri kuri 78%. Njyewe ibi ndabivugaho gutyo, ntabwo nemeranya n'abantu bashobora gukoresha gukangisha abandi gushyira amashusho yabo hanze kugira ngo bake amafaranga runaka. Ariko ndibaza kuki batahaye ubutumwa izi njajwa zo zishyira amafoto yabo hanze. Ese ko numva utangiye kurakara cyane kubera yuko nk'ubu nkanje nimba amafoto angezeho n'urugero nk'amafoto abantu cyangwa amavideo uri gusambana ntago nari impari, sinagufatiye video, sinagufatiye ukuguru, nimba ubitanze nje nibingeraho haracurike. Ese nyirubwite we ko yabitanze we kugitike nje nibingeraho haracurike. Ahubwo mwagahaye na message aba bantu bafata amafoto yabo cyangwa amavideo bakajya kuyashyira hanze kuko nibwo baba bayazanye nk'ubu nkanje kugira ngo nk'ayo mavideo abe yangeraho. Hari uwayafashe wayatanze nimba nyirubwite yafashe video akazishyira hanze yambaye ubusa cyangwa ari mu gikorwa cy'ubusambanyi akabishyira hanze ubwe bikagera ku muntu runaka. Harya we nibikira Maria kuburyo atabivuga cyangwa abishyire hanze? Gusa gese nemeranye n'abantu bya ibi video byanjye byakugeraho ukankangisha yuko nintaguha amafaranga ubishyira hanze kuko n'ubundi naba nabishyize hanze nshaka ko bigera ku bantu nabibika. Ese uru rwego rw'ubugenzacyaha RIB kuki rutahwituye n'abashyira amafoto y'ubwambure yabo hanze? Nabo barabahwitura ariko ntabyo numvise mu nkuru. Inkuru ni ndende nuko ntanze ariko bakagiye babiheraho no bakababwira kubera yuko nimba ugiye gusambana n'umuntu X warangize ejo mwashwana ukabishyira hanze cyangwa mukamwabifashe rwihishwa mwana akabahaye ubutumwa ariko ubundi ko baba bagiye mu gikorwa baba bagiye gufata video zikora iki zitangaze nimba banazifashe wenda n'urwibutso bazajya bareba da ariko ubundi baba bayishyirira iki hanze? Ikibazo nshaka kukubaza rero jyewe nk'ibyo Imana iki mpabarira bingereho reka mbanze nkubaze oya jeha kuko nka video jyewe rwose z'umukoresha yego nka video z'abantu bari gusambana jye ntabwo nazishyira hanze kubera yuko ni nkuta zanjye ntabwo nabishyiraho haba Instagram yanjye ntabwo yabyakira barabifunga. Nanone kubishyira hanze nta nyungu ariko ntibyambuza kubivugaho ntibyambuza pe ntibyambuza nabivugaho nkaza nkavuga nti dore umwe ari hejuru undi ari hasi cyangwa bari bari hasi hejuru uribuke ya video ya mugore w'umurokore wasambanaga igitarama wabana gukuna afata agasima kihanagura ibitenge biriho hakurya ko ntari muri iriya hoteli nanjye kubishyira hanze ntabwo byankundira rwose kubipostinga ariko izi ndaya dufite muri iyi mihanda
abagabo baca abagore inyuma yabo baca abagore babo inyuma bakajya mu ndaya igihe tuzajya tugira ubu mpora ndi ku mavi amanywa nijoro ntijya impa nk'aya mavidewo y'inkozi z'ibibi nyarebe umaze se nyarebe ngira icyo nyavuga ariko ikintu cyo kuyaposti gacyo sinagikora kuko ntabwo yajya ku nkuta zanjye rwose ariko mu gihe yangezeho ariko izi video zaca abagabo baca inyuma cyangwa abagore baca inyuma abagabo bawe byatuma ese kubera iki baba bayashyize hanze wowe mukobwa wagiye gusambana wowe mugabo wagiye gusambana kuki wumva yuko nujya gusambana ufite papasi yo gushyira hanze ayo mavideo ariko kwa nabo komeruka imirimo ibiri yaraniye PC uburi muri shugu na telefone rugeretse ahubwo bufite n'akazi njyewe nta muntu nazitumye nta n'uwo nzazituma ariko nizingeraho hazashye mwakabwiye rero abantu bo muri ribu aba bantu nabo bayashyira hanze ariko rero ntabwo nibaza kugira ngo ukangisha umuntu amavidewo uko uyafite uzamushyira hanze nataguha ikintu runaka ibyo byo harimo ibyo byo yabihanirwa ariko mu gihe videwo zingezeho are kuri mikoro nzajya nza ndidehereze kuko ibintu naba ndi kureba ntiwaba uri kubireba ikosa ntakora ni ukubisendinga ariko hari abapampe nabiha njyewe nabiha abapampe kuko ugira buriya muri iyi mihanda tugira abapampe nk'uko nawe aba yarabifashe kugira ngo abihe abantu aba anashaka ko bitugeraho kugira ngo tubivuge ese mwirengagiza yuko hari n'abashaka kuba bashaka kumenyekana muri ubwo buryo none se babibafashamo gute nanize ko bibafashamo ni ugufata izo videwo zabo ye oya si ukuzifata kuko baba bazifashe redi zikangeraho ubwo mwibwira ko intego aba ari iyihe harya abayobozi ni ukugira ngo bamenyekane yuko bashoboye iyo mikorere bashoboye n'ibyo barimo none se uribwira kugira ngo videwo ingereho y'abantu babiri bari gusambana njyewe yaba yangezeho gute nicyo hari ikibazo ni hagati yabo bazishyize hanze swati hari ibyo batumvikanyeho swati umwe yabifashe kugira ngo yerekane ko ashoboye akazi hari n'abazifata ngo kugira ngo bemeze ngo abajama bagenzi babo ngo wa mujama ngo wa mubebi ngo wakwanze ngo njye namugezeho rero bahita bazitanga zikatugeraho gutyo baravuga bati abantu bavuga bakurikirwa n'abantu benshi ni bande baba bazi hano mu gihugu bazitugezaho natwe tukaza tuti yagira amacibiri cyangwa agira amatibari tuye aha n'aha nayibonye iri kwibabura mu buriri gutya sinshobora gupostinga ko byagiye mbifite ariko ndabivuga ko mbifite ariko mumenye ko nyine bigize icyaha ese kuki mutabwira bariya bantu bo ko kubitanga bigize icyaha kuki njyewe videwo muyi ingeraho uretse gato njyewe videwo yagezeho ntayifashe nzi yuko bigize icyaha njyewe nta muntu ushobora gupostingira videwo ze rwose ari gusambana ariko nazivuga ibyo bintu rero ugiye kuvuga ibi byo ntimubitegereze yuko ntazabivuga ndi hano kuri mikoro nzabivuga ikosa ntazakora ni ukubipositinga ntese uzavuga ngo iki nzavuga nabonye runaka bibona ko ari gusambana cyane kuki wazaba yabifashe ngo abingeze hariko umuntu afata videwo ari gusambana kugira ngo azitange zigere ku bantu avuga ati ndi intyoza muri ibi bintu ntagere kuko ni intyoza mu kuvuga nzaza mbivuge kukiri bidahera ko ariko kukiri bidahera kuri izi njajwa zitanga amavidewo yazo nk'ubu nkange jihadi nicaye aha videwo ngo muri telefone ngo pa ndafunguye kuri wifi y'aha ku isi nsanze ni umuntu runaka wigize akari akajya muri iyi mihanda apfa amaguru yatereye hejuru ko bayamanika ikosa ntazakora ni ukumubwira ngo afite videwo zawe nutanyishyura ndazishyira hanze iryo kosa sinzarikora cyangwa kuzifata ngo ujye kuzipositinga ariko kuza nkazibwira nk'abantu nkanabakangurira kwirinda icyo kintu icyo nzaza nkikora ako kazi ndakabemereye mvuga ntimwirinde dore hari videwo ziri kungeraho z'abakobwa batuyana nzanirinda kubavuga amazina ariko nibambwira bati tuvuge
kuzabavuga icyane ese mbabaze kuki mufata ayo ma video mugashimishwa no kuyatanga abantu bayavugaho mukarakara